Hari ibiganiro bimwe biba bisanzwe ariko nanone hakabaho n'ibiganiro bihita bikurura amaso y'isi yose kubera ibibazo bikomeye biba byagiye bibazwa. Uyu munsi tugiye kubagezaho kimwe muri ibyo biganiro. Ni mu gihe ikibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikomeje guteza impaka ku rwego mpuzamahanga ndetse n'amasezerano ya Washington n'ibiganiro bya Doha bikaba bikomeje gushakirwa umuti, ariko nanone bikaba bitari byakemurwa mu buryo bwa burundu. Hari ibibazo byinshi bikomeje kugenda byibazwa n'abaturage. Ese kubera iki imirwano ikomeje nubwo habaye amasezerano y'amahoro? Kuki impande zombi zikomeje gushinjanya kutubahiriza ibyo zashyizeho umukono? Ni ukubera iki u Rwanda rusubiza ku birego bikomeje kurushinja? Ni kubijyanye no kuba rufite ingabo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kandi igisubizo gitanze n'u Rwanda kenshi nicyemerwe ahubwo ibyo bibazo bigahoraho. Ese ikibazo cya FDLR, ikoreshwa rya drone ndetse n'ibihano Amerika n'ubumwe bw'Uburayi baherutse gufatira igihugu cy'u Rwanda Kigali ibibonite? Ni muri ibyo bibazo byose nyine umunyamakuru wa radiyo mpuzamahanga y'Abafaransa RFI yagiranye ikiganiro na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'igihugu cy'u Rwanda Olivier Nduhungirehe. Byinshi muri ibyo bibazo abaturage bakomeje kugenda bibaza abasesenguzi n'abandi benshi, nawe yabibajije uwo minisitiri ushinzwe ibijyanye n'ububanyi n'amahanga cyangwa se diplomasi y'igihugu cy'u Rwanda, kandi byinshi muri byo koko yabisubije. Ni mu kiganiro Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'igihugu cy'u Rwanda yagarutse ku nama iheruka kubera i Londres, aho ngo yakurikiranye ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ya Washington. Asobanura impamvu u Rwanda ruvuga ko ikibazo nyamukuru katari amasezerano ubwayo ahubwo ko ari uburyo bwishyirwa mu bikorwa ry'ayo masezerano. Yanavuze kandi ku birego by'impuguke z'umuryango w'abibumbye ni ku ruhare rwa FDLR ku bikorwa bya gisirikare bikomeje kubera mu bice bya Minembwe, ku bihano Amerika iherutse gufatira u Rwanda ndetse no ku cyo Kigali ivuga ku buhuza bwa Amerika ku bibazo biri hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu kanya gato cyane rwose tugiye kubagezaho iki kiganiro cyose, turaza kugenekereza tugihindure mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ariko nanone ntabwo rwose bivuze ko tuza guhindura imvugo cyangwa se ibyatangajwe n'umudiplomate wa hano mu gihugu cy'u Rwanda Olivier Nduhungirehe. Oya, ahubwo ibibazo byose yabajijwe n'uwo munyamakuru wa RFI ndetse n'ibisubizo yatanze ku ngingo zitandukanye, byose urakomeza kubikurikira mu rurimi rw'Ikinyarwanda, nta na kimwe twahinduye ngo twongeremo cyangwa se dukuremo ibindi. Gatanu kuri gatanu, reka nkwinjize muri iki kiganiro cyose uko cyakabaye. Monsieur le ministre, bonjour. Bonjour. Bienvenue sur RFI. Merci beaucoup. La semaine dernière s'est tenue à Londres la 6e réunion du comité conjoint de suivi de l'accord de paix entre la RDC et le Rwanda, votre pays. Et le communiqué final indique que les deux pays se sont engagés à désamorcer immédiatement les tensions, en particulier autour des Minembwe, on est dans l'est de la RDC, et à utiliser leur influence respective auprès de toutes les parties prenantes sur le terrain. Concrètement, votre pays, quelles sont les mesures que vous allez prendre sur place? Merci beaucoup. Comme vous l'avez dit, c'est une 6e réunion du comité conjoint de surveillance. Et c'est un autre engagement qui va dans la direction de la mise en œuvre des accords de Washington pour la paix et la prospérité. Et comme je l'ai dit, il y a un accord qui a été signé, qui est complet, qui règle quasiment tous les problèmes sécuritaires, politiques et économiques. Mais le point qui reste à résoudre, c'est le point de la volonté politique. Et la volonté politique commence par le respect du cessez-le-feu sur le terrain, puisque tout accord de paix, quel qu'il soit, commence par le respect absolu du cessez-le-feu. Or, après la signature... Bwana Minisitiri, muraho neza. Murakaza neza kuri RFI. Ni mu cyumweru gishize i Londres habereye inama ya gatandatu ya komisiyo ihuriweho n'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishinzwe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano y'amahoro hagati y'ibihugu byombi. Itangazo ryasohotse nyakubahwa minisitiri ni nyuma y'iyo nama rikavuga ko u Rwanda na RDC biyemeje kugabanya bidatinze umwuka ukomeje kugaragara cyane mu bice bya Minembwe mu burasirazuba bwa Kongo. Ryanavugaga ko impande zombi ko
zizakoresha ubuyobozi bafite cyangwa se influence bafite ku mpande zikomeje guteza ibibazo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo umwuka mubi ugabanuke byanze bikunze. None nyakubahwa minisitiri, ni ukubera iki u Rwanda ruteganya gukora mu buryo bufatika kugira ngo ibyo byemezo byemeranyijweho bigerweho, kandi se ni ibiki muzakora kugira ngo mubishyire mu bikorwa? Murakoze cyane. Nk'uko mubivuze, iyo yari inama ya gatandatu ya komisiyo ihuriweho ishinzwe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano. Ni indi ntambwe yerekana ubushake bwo gushyira mu bikorwa amasezerano ya Washington agamije amahoro n'iterambere. Nk'uko twakomeje kubivuga, hari amasezerano yuzuye yamaze gusinywa akubiyemo ibisubizo ku bibazo byinshi cyane birebana n'umutekano, politiki ndetse n'ubukungu. Ariko nanone ikibazo gikomeye gisigaye ni kimwe gusa: ubushake bwa politiki bwo gushyira mu bikorwa ayo masezerano. Ubwo bushake bwa politiki bugomba kutarangirira gusa ku kubahiriza agahenge ku rugamba. Mu by'ukuri nta masezerano y'amahoro ashobora kugera ku ntego yayo igihe impande zombi zitubahiriza ihagarikwa ry'imirwano. Ikibabaje ni uko nubwo mu mwaka ushize hasinywe amasezerano atandukanye yerekeye agahenge n'amahoro, ibikorwa byo kurwana ntabwo byigeze bihagarara. Ni nayo mpamvu nyamukuru guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakomeje kongera gukoresha indege zitagira abapilote cyangwa se drone ni mu bikorwa bya gisirikare. Nk'uko u Rwanda rubibona, izo drone ntizikomeje gukoreshwa gusa ku kurasa ibirindiro bya FCM 23, ibintu ruvuga ko binyuranyije n'amasezerano y'agahenge yasinywe, ahubwo ko zinakoreshwa ku bitero byibasira abasivile cyane cyane abanyamurenge n'abanyekongo mu bwoko bw'abatutsi bavuga ko bakomeje guterwaho ibisasu hafi buri munsi. Ibyo rero ni kimwe mu bisubizo bikomeye cyane bituma ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano rikomeza kugorana. Ariko kandi hari n'ibindi bibazo by'ingenzi tugomba kubanza gukemura. Amasezerano ya Washington ateganya ko inshingano z'umutekano ku mpande zombi ko zigomba gukomeza kubahirizwa. Ni ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo harimo inshingano yo gusenya ndetse no kwambura ubushobozi bwose umutwe waduhekuye w'abajenosideri ba FDLR. Naho ku ruhande rw'u Rwanda naho harimo ingingo yo gukuraho ingamba z'ubwirinzi igihe izo ngamba z'umutekano zaba zashyizwe mu bikorwa zo gusenya uwo mutwe w'abajenosideri. Ariko kugeza ubu ngubu, aho kugira ngo Kinshasa ifate izo ngamba zo gusenya FDLR, ibyo tubona nuko ahubwo bakomeje kuyifasha. Ibyo rero turabibona mu buryo bubiri. Icya mbere ni ubushake kuri ubu ngubu bwa gisirikare bwo gukomeza gufasha uwo mutwe. Icya kabiri ni ugukomeza kuyifasha ndetse no kuyishyigikira ku rwego rwa politiki. Hari abantu bamwe bafite aho bahuriye n'uwo mutwe w'abajenosideri wa FDLR baba ku mugabane w'Uburayi ndetse na bamwe baba mu bice bitandukanye harimo na hano mu Bufaransa, bakomeje rero kugirana umubano ufatika n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ni muri abo ngabo harimo Jean-Luc Habyarimana, ni umuhungu wahoze ari Perezida Juvenal Habyarimana. Ibyo rero byose ni ibintu bikomeje kuduhangayikisha kandi bikagaragaza ko ubutegetsi bwa Kinshasa ko butiteguye gusenya mu buryo bwa burundu uyu mutwe. Murakoze cyane Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'igihugu cy'u Rwanda, Ambasaderi Olivier Nduhungirehe. Kandi ni kimwe rwose mu birego u Rwanda rumaze igihe rusubiramo, natwe turabizi, cyane cyane ku birebana na FDLR ko yaba ikomeje kugenda ishyigikirwa ku rwego rwa politiki. Twakomeje kugenda tubikurikira nk'itangazamakuru. Mwigeze no kuvuga ko Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ko yakiriye bamwe mu bayobozi b'umutwe wa FDLR i Kinshasa. Yewe rero mwakomeje no kugenda mubyandika mu bihe bitandukanye. Ese mufite ibimenyetso bifatika byerekana ko koko Kinshasa irimo gutegura cyangwa se irimo gukomeza gushyigikira ishami rya politiki ry'uwo mutwe wa FDLR, nyakubahwa Minisitiri? Yego rwose ibyo bimenyetso turabifite kandi twanabishyikirije umuhuza ari we Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nk'uko mubizi, ubu turi mu nzira y'ibiganiro bya politiki iyobowe n'ubuhuza ari bwo Amerika. Ni nayo mpamvu amakuru yose dufite twebwe tugerageza kuyashyikiriza umuhuza. Ayo makuru agaragaza ubufatanye bukomeje hagati ya Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'abajenosideri bo muri FDLR. Akagaragaza uburyo hari ibikorwa byo gutegura
Rwanda ndetse no guha umurongo ishami rya politiki rya FDLR hifashishijwe abantu batuye ku mugabane w'Uburayi. Nabivuze mbere ko harimo uyu Jarike Habyarimana, hari kandi n'uwitwa Fabien Singaye n'abandi bakomeje kujya i Kinshasa muri ibyo bikorwa. Ndetse rero uyu Jarike Habyarimana ubwe yigeze no gusangiza abantu amashusho amugaragaza ari i Kinshasa. Ibi byose rero ni ibintu biduteye impungenge nk'igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda, kugeza igihe Kinshasa izagaragariza ubushake bwa politiki bwo kubahiriza agahenge ndetse no gufata ingamba zifatika zo gusenya uyu mutwe w'abajenosideri. Ariko kandi ni mu gihe bitari byakorwa bizakomeza kugorana cyane ku bijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ya Washington. Murakoze cyane rwose nyakubahwa Olivier Nduhungirehe, ariko nanone reka nongere ngaruke ku kibazo cya Minembwe. Ni mu kibazo nabajije mbere, nifuzaga kumenya neza niba ingamba zifatika u Rwanda rugiye gufata kugira ngo rushyire mu bikorwa ibyo rwiyemeje mu nama yabereye i Londres, kubera ko muri iyo nama mwari mwiyemeje ko mugiye gufasha kugira ngo iyo mirwano ihagarare. Ikindi kandi uyu munsi hanasohotse raporo nshya y'itsinda ry'impuguke z'umuryango w'abibumbye. Iyo raporo iravuga ko ingabo z'u Rwanda ziri ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iratanga kandi imibare ndetse ikanavuga ko cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo ingabo z'u Rwanda zafashije umutwe wa Twirwaneho mu mirwano barwanamo n'ingabo za leta ya Kongo, bikaba ari nabyo byatumye FARDC nabo bafatanya batabasha kwigarurira agace ka Minembwe. Ese nyakubahwa Minisitiri, ibi ngibi murabivugaho iki? Urakoze cyane. Ngewe mbona nahitamo kwibanda cyane ku nzira y'amahoro ndetse no ku masezerano akomeje gushyirwa mu bikorwa, aho kugira ngo ngewe nibande kuri raporo z'itsinda ry'impuguke. Impamvu mbivuga nyakubahwa munyamakuru nuko tumaze imyaka irenga 10 tubona iri tsinda risohora za raporo ziganjemo gushinja igihugu cy'u Rwanda, ariko ugasanga akenshi ritavuga cyangwa se ngo ryerekane uburemere bw'ibikorwa bikomeje gukorwa na Kinshasa kandi bizwi na benshi. Niyo mpamvu rero mpitamo kuvuga ku masezerano y'amahoro akomeje kuganirwaho, aho kugira ngo ngewe njye kuvuga kuri ibyo bibazo by'ayo matsinda akora za raporo mu bihe bitandukanye zigibwaho impaka. Nk'uko nabivuze mbere, ikibazo ntabwo ari amasezerano. Amasezerano yaranditswe neza kandi akubiyemo ibisubizo by'ingenzi. Ikibazo nyamukuru ahubwo nuko atubahirizwa. Murakoze nyakubahwa Minisitiri. None se murashaka kuvuga ko ibyo bikomeje kugenda bivugwa cyangwa se ibyo turimo kumva muri Minembwe ko ingabo z'u Rwanda zafashije Twirwaneho ku butaka bwa Kongo katari byo? Nyakubahwa Minisitiri, ndifuza ko ibyo bintu rwose wagira icyo bivugaho mu buryo burambuye. Oya, icyabaye muri Minembwe si igikorwa cy'ingabo z'u Rwanda nk'uko bikomeje kuvugwa cyangwa se ngo byandikwe muri izo raporo, ahubwo icyabaye nuko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zifatanyije n'abacancuro, imitwe ya Wazalendo ndetse n'ingabo z'u Burundi, maze bamara amezi menshi cyane bagaba ibitero buri munsi bakoresheje za drone kuri abo baturage b'inzirakarengane. Ibyo bitero byibasiriye cyane cyane imidugudu ituwe n'abaturage b'abanyekongo mu bwoko bw'abanyamurenge. Nibyo rero twakomeje kumenyesha abahuza b'Abanyamerika ko ibyo bintu byakomeje kubaho kandi twatangiye kubitangaza kuva mu mwaka ushize. Murabizi ko amasezerano y'ingenzi yasinywe kwa 27 Kamena umwaka ushize hagati y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byombi. Ni muri ayo masezerano ni naho hemejwe inyandiko yiswe CONOPS cyangwa se Concept of Operation, igena uburyo bwo gushyira mu bikorwa ibikorwa byose byo guca intege umutwe w'abajenosideri wa FDLR ndetse nuko u Rwanda ruzakuraho ingamba zarwo z'ubwirinzi. Icyo gihe gahunda yari uko gahunda ya CONOPS yashyirwa mu bikorwa mu gihe cy'iminsi 90 nk'uko byari byaremeranyijweho, ariko nanone aho kuyishyira mu bikorwa ibyo twabonye biranyuranye cyane. Twabonye ibihabanye n'ibyo twari twumvikanye. Twabonye mbere na mbere agahenge katubahirizwa. Twabonye kandi ibitero bya drone bikomeza kwiyongera. Ikirenze kuri ibyo ngibyo twanabonye ko Kinshasa itigeze igaragaza ubushake bwa politiki bwo guca intege uwo mutwe wa FDLR nk'uko yari yarabyiyemeje muri ayo masezerano. Ni nayo mpamvu twabwiye umuhuza wacu Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko ikibazo gikomeye kuri ubu ngubu ko kigaragara ku butaka. Twamubwiye ko mbere yo gutumira abakuru b'ibihugu i Washington ngo bajye gusinya amasezerano rusange yerekeye ubufatanye mu by'ubukungu bw'akarere, twebwe ubwacu twari twaremeje ko byari bikwiye ko habanza gukemurwa ikibazo cy'imirwano yari imaze igihe kirekire. Ni mu by'ukuri ni naho ikibazo nyamukuru
nyamukuru kiri. Icyo rero twabonaga nuko umuhuza ari we Amerika yakomeje gushyira imbaraga nyinshi cyane mu gushaka amatariki y'inama y'abakuru b'ibihugu izabera i Washington kugira ngo hasinywe amasezerano ya nyuma. Ariko ikibazo cyo kubahiriza agahenge nicyo ubundi cyari gikwiriye kubanza gushyirwa imbere, cyangwa se nicyo cyagombaga kubanza gukemurwa kugira ngo duhagarike ibitero byari bikomeje kugenda bigabwa mu bihe bitandukanye. Ni nayo mpamvu amasezerano yasinywe kuwa 4 Ukuboza yabaye mu gihe ku rugamba ibintu ho byari bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se bigaragaza ibitandukanye. Nubwo amahanga yabonye amashusho y'i Washington agaragara nkaho ari umunsi w'amahoro ku butaka, ho intambara yari ikomeje gufata indi ntera. Nyakubahwa Olivier Nduhungirehe, ariko iyo ntambara na n'ubu ngubu iracyakomeje. Ni mu nama iheruka y'inama y'umutekano w'umuryango w'abibumbye, Mosade Borus yavuze ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo itaraca intege umutwe wa FDLR, ariko yanavuze ko u Rwanda rutaravanaho ingamba zarwo z'ubwirinzi kandi ko rugikomeje gufasha umutwe wa FCM 23. None se nyakubahwa Minisitiri, ni iki musubiza ku bijyanye n'uyu muhuza ari we Mosade Borus ndetse n'amagambo aherutse kuvuga mu kanama Karoni? Murabisubiza hiki? Murakoze cyane. Ibyo Mosade Borus yavuze ntabwo bigomba gufatwa ubwabyo gutyo gusa, bigomba gusomwa kandi bikanafatanywa n'ibyo umunyamabanga wa leta zunze ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Marco Rubio yavuze kuwa 5 Kamena ubwo yagezaga ibisobanuro imbere y'inteko ishinga amategeko. Nk'uko nabivuze mbere, ni ngombwa kurebera hamwe ibyo Mosade Borus yavuze n'ibyo nyine Marco Rubio yavuze. Marco Rubio yavuze ko u Rwanda rwatangiye gushyira imbere cyangwa se rwatangiye gushyira mu bikorwa ibyo rwiyemeje, nubwo yavuze ko wenda bidahagije, ariko yagaragaje ko u Rwanda twebwe ko twateye intambwe ifatika, ariko ntacyo yavuze ku ruhande rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyamara ikibazo gikomeye nuko inshingano za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari cyo gice cy'ingenzi cy'amasezerano ya Washington. Kugeza uyu munsi rero nta kimenyetso na kimwe kigaragaza ko Kinshasa yaba yaratangiye gushyira mu bikorwa izo nshingano zayo. Ariko se Minisitiri, ni ku ruhande rwanyu ho bimeze bite? Nyine ibyo yavuze nibyo nyine mwe mugeze he mushyira mu bikorwa uruhande rwanyu? Nk'uko nabivuze, tugomba kurebera hamwe amagambo ya Mosade Borus n'amagambo ya Marco Rubio. Mosade Borus yavuze ibintu bibiri. Icya mbere, yavuze ko guverinoma ya Kongo itigeze ishyira mu bikorwa inshingano zayo zo guca intege umutwe w'abajenosideri wa FDLR. Icya kabiri, yavuze ko u Rwanda narwo rutarashyira mu bikorwa ibijyanye n'amasezerano yo gukuraho ingamba zarwo z'ubwirinzi. Ariko nanone ikibazo nyamukuru ni iki ngiki, bwana munyamakuru: amasezerano y'amahoro yasinywe hagati y'impande ebyiri, buri ruhande rwemeye inshingano zarwo z'umutekano, kandi ubu abanyamerika ubwabo batangiye kuvuga ko guverinoma ya Kongo itigeze ishyira mu bikorwa inshingano zayo z'ingenzi, arizo zo gusenya umutwe w'abajenosideri. Murakoze cyane nyakubahwa Minisitiri, kandi nibyo koko ibirego kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo birahari. FDLR iri ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urugero ni muri Walikare, aho bivugwa ko ari abarwanyi ba FDLR bahari, ndetse FDLR nayo ikaba ivuga ko idatinya gushyira intwaro hasi. Ibyo ni ibintu tubona ku butaka koko, ariko nanone ku ruhande rwanyu Kigali, ni iki gituma mu by'ukuri mutavana ingabo zanyu ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko Mosade Borus abivuga? Murakoze. Ese mwebwe nk'abanyamakuru mubona amasezerano ya Washington ari amasezerano areba u Rwanda rwonyine? Ni amasezerano y'amahoro, kandi nk'andi masezerano yose y'amahoro aba areba impande ebyiri. Hari uruhande rwa Kongo rufite inshingano zisobanutse neza, hari n'uruhande rw'u Rwanda rufite inshingano zarwo nazo zisobanutse neza. Niyo mpamvu rero bitumvikana uburyo umuntu yemera ko uruhande rumwe rutubahirije ibyo rwiyemeje, rugakomeza no gufasha umutwe w'abajenosideri wa FDLR, rugakomeza gukoresha drone ndetse n'ibitero byibasira abasivile, ariko ni muri icyo gihe kandi hakanakomeza gusabwa ko uruhande rumwe gusa rwashyira mu bikorwa ibyo rwemeye, nk'aho ayo masezerano areba urwo ruhande rwonyine ari rwo Rwanda. Ni ngombwa rero ko habaho uburinganire nk'uko amasezerano ya Washington abiteganya. Impande zombi zigomba kubahiriza ibyo ziyemeje, ntabwo ari u Rwanda rwonyine rugomba kubikora.
Hari ikindi kibazo nyakubahwa minisitiri kijyanye n'ibikomeje kuba muri iki gihe. Kuwa 25 Kamena Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye ibihano Gasabo Gold Refinery hamwe n'ibindi bigo by'u Rwanda. Ibi rero kandi bikaba byarashinjwaga kugira uruhare mu by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu bice bigenzurwa na FCM Ventura mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyakubahwa minisitiri, nagize amahirwe yo kuba turi kumwe hano muri studio, murabivuga iki? Murakoze cyane. Ibi bifitanye isano n'ibyo twari tumaze kuganiraho mu kanya. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwazo zemera ko guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kitigeze yubahiriza inshingano zayo zo guca intege uwo mutwe w'abajenosideri. Yemera kandi ko hanabayeho ibitero bya za drone. Mwabonye n'itangazo riheruka ry'itsinda mpuzamahanga rishinzwe gukurikirana ikibazo cya Kongo ryavuze kuri ibyo bitero bya za drone, ariko igihe cyo gufata ibihano kigeze usanga ari u Rwanda rwonyine nyine ruhanwa. Aho rero niho tubona nyine ikibazo ko gikomeje gukomera, kandi ni naho nyine byongera bikagaruka mu buryo tubona ko umuhuza nyine arimo gukora mu buryo butagakwiriye. Tuvugishije ukuri, twaratengushywe nuko ubuhuza burushaho kugaragaza kubogama kugaragara uko bwije nuko bukeye, ndetse nuko iminsi ishira indi gataha. Nubwo twatanze ibimenyetso byinshi cyane kuva umwaka ushize, tukabigeza no kubahuza b'Amerika hafi buri munsi, kubera ko uburyo Kinshasa ikomeje kurenga ku masezerano y'amahoro. Iyo bigeze rero ku cyemezo cya nyuma, usanga ibihano iteka ryose bifatirwa igihugu cy'u Rwanda. Ibyo rero nibyo twebwe bikomeje kugenda bitwereka ko hari ikibazo gikomeye. None se nyakubahwa minisitiri, ni iki kibitera? Mwebwe mubona ari iki gitera ibyo byose? Icyo ikibazo mugomba kukibaza abafata ibyemezo byo gufatira ibihano igihugu cy'u Rwanda. Nekereza ko mudakwiriye kukibaza twebwe. Ariko se nyakubahwa minisitiri, si ubwa mbere ibingibi bibaye. Twabonye ingabo z'u Rwanda zifatirwa ibihano, twabonye bamwe mu basirikare bakuru bo mu ngabo z'u Rwanda bafatirwa ibihano, twabonye Gasabo Gold Refinery ifatirwa ibihano n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi mu mwaka ushize, none ubu Amerika nayo yafashe ibihano. Ese mwebwe mubona mu by'ukuri ibyo bihano bitamaze kuba byinshi? Murakoze cyane, kandi koko ni nayo mpamvu nari maze kuvuga ko ibyo bikwiriye kubazwa abafata ibyo bihano cyangwa se ibyo byemezo. Niba Amerika cyangwa se abanyaburayi bavuga ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yashyize umukono ku masezerano cyangwa se ko yashyize mu bikorwa inshingano zayo, bakanumva impamvu nyine bafata ibyo bihano, bakwiriye kubisobanura. Ariko ikibazo nuko ubwabo nyine bemera ko Kinshasa nta kintu yakoze na kimwe yakoze mu rwego rwo guca intege umutwe utuzengereje wa FDLR. Ikirenze kuri ibyo ngibyo, aho kugana muri uwo murongo, ubutegetsi bwa Kongo bwakomeje gukora ibinyuranyije n'ibyo bwiyemeje. Reka wenda ntange urugero. Hagati muri Werurwe, ni nyuma y'ifatwa rya Uvira, habaye inama yahuje bwa mbere u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Burundi. Ni nyuma y'iyo nama kuwa 29 Werurwe, abayobozi bakuru b'ingabo za Kongo bari Kinshasa batangaje ko bagiye gutangira ibikorwa byo kurwana ndetse no guca intege uyu mutwe wa FDLR. Ariko se ibyo kuba bitangaje byagenze bite? Ni nyuma y'iminsi ibiri gusa, kwa 31 Werurwe, aho kurwanya uwo mutwe w'abajenosideri bohereje kajugujugu muri Warikare. Nk'uko amakuru dufite abivuga, izo kajugujugu zajyanye intwaro, amasasu ndetse n'amafaranga kuri uwo mutwe w'abajenosideri. Ayo makuru yose rero twayashyikirije abahuza barimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni nayo mpamvu tuvuga ko uburyo ubu buhuza burimo gukorwamo rwose bufite ikibazo. Tubona ko kubogama muri ubu buhuza, kandi ko ibyo ngibyo byo kubogama bizakomeza gutinza icyizere cy'amasezerano ya Washington ndetse nuko yashyirwa mu bikorwa uko bikwiriye. Ntabwo rero bizatanga kandi icyizere cy'uko hashobora kuboneka amahoro arambye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari kose muri rusange. Nyakubahwa minisitiri, kubera ko muvuga ko umuhuza abogamye, ni iki gisigaye muri ubu buhuza noneho? Ese mubona mugifitiye icyizere ubu buhuza? Murakoze, twagejeje impungenge zacu ku muhuza n'ubundi, kandi turacyakomeza no kuganira nawe. Twagiye tumubwira uko inshingano ze zari ukuba ahuza impande zombi hamwe, kandi no gukomeza kudufasha kubahiriza ibyo twari twariyemeje. Ibyo rero nibyo byonyine bishobora kugeza ku gisubizo kirambye cy'iyi ntambara. Ariko niba hakomeje gufatwa ibihano, tubona ko ibyo bihano bidafite ubutabera. Ibihano birareba uruhande rumwe gusa, kandi bikaba bitanafasha
gufasha inzira y'amahoro. Icyo rero bizageraho ni ugutera imbaraga urundi ruhande nyine ari rwo ruhande rwa Kinshasa. Bizatuma Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo na guverinoma ye bumva ko bashobora gukomeza nyine kurenga ku masezerano, bagakora ibyo bishakiye, bagakomeza gukoresha za drone, bagakomeza ibikorwa byabo byibasira abaturage, kandi bagakomeza n'izindi gahunda zabo zo gukomeza kuvugurura ibintu imbere mu gihugu, ibijyana no gukomeza gushyigikira uwo mutwe w'abajenosideri. Ibyo natwe tubona ko bidafitiye akamaro abaturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyakubahwa Minisitiri, none se hagati y'umuhuza muvuga ko wenda abogamye ubwo ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika, amasezerano atubahirizwa ku rugamba ndetse n'ubuhuza bwa Afurika nabwo bwatinze gutanga umusaruro, igisubizo nyakuri cy'iki kibazo mwebwe Minisitiri mubona ari ikihe? Murakoze, ariko igisubizo kiroroshye cyane, nuko buri wese yakwisubiraho ubundi agatangira gukora ibyo yiyemeje. Ubu rero turi mu nzira y'amahoro, dufite amasezerano twese twemera kandi ari ku meza. Dufite amasezerano ya Washington agamije amahoro n'iterambere. Aya masezerano akubiyemo ibisubizo ku bibazo bya politiki, umutekano ndetse n'ubukungu. Ni ku ruhande rumwe rero dufite n'amasezerano ya Washington, ku rundi ruhande dufite n'amasezerano ajyana n'ibiganiro bya Doha. Aya masezerano ya Doha akubiyemo protokole 8. Ni muri zo ebyiri zamaze kwemezwa, nubwo wenda zitaratangira gushyirwa mu bikorwa. Haracyari protokole 6 zigomba kuganirwaho ndetse no kumvikanwaho. Iyo rero izi protokole zisigaye ziganiriweho kandi zigashyirwa mu bikorwa mu bwizerane ndetse no mu mutima mwiza, bizafasha rwose gukemura imizi y'iki kibazo cyateje iyi ntambara. Ni ukuvuga ko rero muri iki gihe dufite amahirwe yo kuba hari inyandiko z'amategeko n'amasezerano meza ashobora gutanga ibisubizo birambye. Dufite nyine ayo masezerano ya Washington nk'uko nari maze kubivuga, dufite n'amasezerano yo ku rwego rwa Doha. Ni ku ruhande rwa Washington hari umuhuza ushinzwe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'ayo masezerano, ndetse no ku ruhande rwa Doha hari undi muhuza ukurikirana ibiganiro biri hagati y'impande zombi. Icyo dukeneye rero kuri ubu ngubu ni uko buri wese noneho atangira gushyira ku murongo ibyo yiyemeje. Ubundi rwose navuga ko tuzasubira ku meza y'ibiganiro dushyira mu bikorwa cyangwa se tugaragaza ibyo twagezeho, ubundi tukanaganira ku ishyirwa mu bikorwa ry'ayo masezerano ya Washington yamaze gusinywa mu buryo bwa burundu, kandi tukanihutisha ibiganiro bya Doha kugira ngo izo protokole 6 zisigaye nazo ziganirweho, zumvikanweho kandi zemezwe. Nyakubahwa Minisitiri, ese ibyo uvuze ko hakenewe wenda gutangira indi nzira nshya yo kujya ku meza muganira, bivuze ko ari ibiganiro bishya cyangwa se wenda byumvise nabi? Oya, ntabwo ari ugutangiza indi nzira nshya, ahubwo ni ya nzira imwe nyine dusanzwe turimo. Dufite urufatiro rw'ayo masezerano, dufite inyandiko zamaze gusinywa. Ntabwo rero dukeneye kongera kuganira ku masezerano ya Washington ukundi. Icyo dukeneye ni ukuyashyira mu bikorwa. Ni kubirebana na Doha, amasezerano y'ibanze yemejwe kwa 15 Ugushyingo. Hasigaye gusa noneho kuganira ndetse no kwemeza izo protokole zisigaye. Bityo rero ikibazo si ugutangira indi nzira nshya, ahubwo ikibazo n'ubushake bwa politiki. Ubwo bushake bugomba kuboneka i Kinshasa kugira ngo ibyo impande zombi ziyemeje noneho bitangire gushyirwa mu bikorwa. Bugomba kandi no kuboneka i Washington kugira ngo umuhuza akoreshe ubuhuza n'ubushobozi bwose afite, asabe impande zombi gukurikiza ibyo zasinye, cyane cyane ibijyanye no gushyira igitutu noneho ku ruhande rwa Kinshasa kugira ngo narwo rushyire mu bikorwa ibikubiye mu masezerano rwemeye. Nibwo noneho tuzashobora kugera ku mahoro arambye. Bwana Minisitiri, murakoze cyane rwose kuba mwemeye kugirana ikiganiro na RFI. Ni njyewe ubashimiye, murakoze cyane.